Icyemezo buriya iyo ukise ko ari icyawe, ubwo ngubwo hari ubwo ngewe kuri jyewe numva mbaye nkaho nibeshye cyane, kuko ugomba gukorana n'abantu, ugomba kugira abo ukorana nabo. Ni nayo gituma ugize Imana ukabona uwo ukorana nawe ufite umurava. Ugize rero colleagues badeliveringa, bigufasha gufata icyemezo. Kuko bibaye guhagarara, ugahagarara wenyine nk'igiti mu ishyamba, ntabwo ari byo. Bagenzi bawe, kuko ni nacyo tugenda tubura cyane. Ugomba kumenya ko bagenzi bawe mufatanyije, success yawe ni ukubera bo, kuko hari abandi bakoresha, abakoresha babi. Muzana birinda abo ngabo rwose. Umukoresha mubi ni wa wundi utamenya ko icyo afite ari uko nawe yabigizemo uruhare. Ibyo numva ariko nasubiza ko success abenshi bafite ukuntu babyita ngo ni ukubera ko umuntu, umudamu akuri inyuma cyangwa umugabo akuri inyuma, ariko reka nongere ko hari n'abakozi bakuri inyuma. Ngewe ntakunze no kwita abakozi, ngewe mbita partners cyangwa colleagues.